batagira icyo bajorwaho mu migenzereze yabo abona bakurikiza inyigisho z'umutegetsi bahayiteye ko bishyamiyo gukura Umwami yahagurutse ku meza asuka amazi ku ibesani atangira koza ibirenge by'intumwa ze ni rwo rugero yabasigiye bahayiteye ko bishyamiyo gukura Umwami Yesu amaze gufungura hamwe n'abigishwa be arababwira ati aho se nimubonye icyo maze kubakorera jye shobuja n'umwigisha wanyu bahaye urugero namwe mujye mugenza mutyo bahayiteye ko bishyamiyo gukura kuko nabakunze ngiki kizamenyesha bose yuko muri abigishwa banjye Akidi rugukundana bahayiteye